Mwiriwe neza banyarwanda banyarwandakazi, inshuti z'u Rwanda, inshuti zanjye nkunda cyane, ndabasuhuje kuri uyu munsi, kuri iyi tariki ya 15 z'ukwezi kwa kabiri umwaka w'ibihumbi 2021. Amazina yanjye ni Idamange Iryamugwiza Yvonne, ntuye mu murenge wa Kimironko mu karere ka Gasabo mu mujyi wa Kigali. Ndi umubyeyi, mfite abana 4 narabibabwiye. Nkaba mfite telefone 0783300576. Bisubiremo 0783300576. Iyo ni adresse yoroshye buri wese ashobora kumbonaho mu gihe yaba nkeneye. Meruka ngaha rero mbaganiriza, ariko ntanga ka message gato cyane, ntabwo naganiraga. Mu by'ukuri natangaga ka message gato mbasaba ko dusenga, buri munyarwanda wese ahari tugasenga, tugasengera igihugu. Nabasabaga gusenga ku itariki 14 kugeza ku itariki 15 isaa 10 z'umugoroba. Niyo mpamvu rero ubu ngarutse kugira ngo dusoreze hamwe twese gahunda y'amasengesho yacu twiyemeje. Kandi ndabashimira kuba mwarabashije kuyitabira, cyane cyane ko narabatunguye cyane bikomeye, nababwiye nyuma, ariko ndabashimiye kuba mwaragerageje mukayitabira, kandi nzi neza ko Imana yabanye natwe. Uyu munsi rero mumbabarire, ntabwo ndi bugende mbabwira, ntiturareba kuri iyi ngingo, turebe no kuri iyi ngiyi. Niko musanzwe mumenyereye ko mbaganiriza, babwira ntituraganira kuri iki, turaganira kuri iki, twakivaho none tujye kuri iki ngiki. Uyu munsi rero ni umunsi udasanzwe, niyo mpamvu tutari buganire nk'uko bisanzwe, turaganira gutyo. Ntabwo nabashije kubona uko nabitandukanya, kuko sinabishakaga, nabonaga kubiganira, uburyo bwo kubiganiraho gutyo tutabitandukanije ari byo byiza. Uyu munsi ni umunsi rero udasanzwe kuri twebwe abanyarwanda n'inshuti z'abanyarwanda zidukunda, kuko ni umunsi w'impuruza ya gakondo. Uwo mutwe w'amagambo ni ko witwa. Ni umunsi w'impuruza ya gakondo yacu y'ubutaka bw'u Rwanda, gakondo yacu y'ubwenegihugu utari mu bipapuro gusa, ubwenegihugu umwenegihugu wese agomba kugira. Uyu munsi rero ni umunsi, iryo jambo muryibuke, ni umunsi wo kurwanira gakondo yacu. Ni umunsi wo gushaka kugira ngo umunyarwanda by'umwimerere, atari umunyarwanda ku magambo ngo badafite ibya uburenganzira nk'abanyarwanda. Benshi bakunze kwibaza ku magambo navuze, nagiye nkoresha mu mavideo atandukanye. Amagambo azana impaka, umwe agakritika hirye, undi akaribyazamo ibindi. Uyu munsi naje kuyabasobanurira neza uko nayavuze ku murongo, mbese ukuri nyakuri kuvuye mu mafefeko. Abanyarwanda baravuga ngo findi irutwa na sararuka. Impamvu nabanje kubivugira mu mafefeko simbisobanure neza, nagira ngo banyirubwite babyumve bitagombye kujya kuri publique, babikosore ibikosano, babyumve babikosore, bo babyumve babikosore,
ari njye nabo tubyumvishije wenda n'abandi bakeya bashobora kugira icyo banariza, ntabwo bo bashatse kubikosora. Niyo mpamvu noneho nje kubabwira neza uko ibintu bimeze. Ubwo rero noneho birarangiye, ndagira ngo mbabwire ngo kwihangana birananiye, sinakomeza guceceka na gato. Ubwoko bw'Imana buri mu bubata, ubwoko bw'Imana buri mu buretwa, ntibishoboka, birananiye. Kuko binaniye rero, ngiye kubishyira hanze neza byose ku mugaragaro, niteguye n'ingaruka zose mu kanya gato katari na kanini. Banshinje byinshi, banshinja gupfobya jenoside kugira ngo barebe ko bakora masike y'ibintu by'ukuri namenaguye nkabishyira hanze, kubera ko bamenyereye gucamo abanyarwanda mo kabiri ngo ba nyiri mesaje batanyumva. Bacikacumu bagenzi banjye, bene wacu, ndagira ngo mbabwize ukuri ko jyewe idamange mubona ahangaha ntabwo mfobya jenoside. Mbibasubiriremo mwabyemera mutabyemera, jenoside narayikorewe, ntabwo nayipfobya. Nyipfobeje naba ndi igicucu kitagira ubwenge, nta n'uwayipfobya numva. Icyo nanga ni ikintu kimwe, kuyitwaza kubw'inyungu z'agatsiko runaka gashaka guhemukira abana b'Abanyarwanda ngo kabagire imbata. Icyo nicyo narambiwe. Mukurikiranye amateka yose, mu mashuri aho nize, mu buzima bwanjye hose narashatse, ntabwo nari kuba mfobya jenoside ngo nubahirize igikorwa cyo kwibuka. Ntabwo nari kuba mfobya jenoside muri njye ngo ntinyuka no kujya imbere mvuge ngo Jerandi, nari kuba mbivugira ikisi, nari kunabyihorera. Urumva, ntabwo ngiye mfobya jenoside. Karasira ntapfobya jenoside, ahubwo ikibazo turi abantu bashobora kuvuga ukuri twabashije kubona, ibyo bakabituziza bakahita batubeshyira ko dupfobya jenoside kugira ngo badutandukanye n'abacikacumu bagenzi bacu batazamenya ukuri, kugira ngo badutandukanye n'Abanyarwanda bagenzi bacu batazamenya ukuri. Bankubise imijugujugu myinshi cyane, babanje kunyita interahamwe, nyuma bavuga ko ndi umucikacumu babyemera, nyuma bashaka abagore ntazi iyo bagaruje ngo baza kuvuga ko ntari n'umucikacumu ntazi n'ibyo ari byo, nyuma bagerageza uburyo bwose bwo kuvuga yuko noneho nabonye ngo niba ngo data ngo sogokuru ngo ntiyari umucikacumu. Ibyo bintu si byo nitayeho. Ndagira ngo mbwire ngo icyo nitayeho uyu munsi si ubucikacumu, icyo nitayeho ni kuba umunyarwanda, kandi umunyarwanda uharanira amahoro y'Abanyarwanda, yaba abacikacumu, yaba Abanyarwanda bandi batari abacikacumu babaga mu Rwanda, yaba Abanyarwanda bavuye hanze bababaye nkatwe. Muranyumva? Njye ntabwo ndi mu bwoko, ibyo narabirenze kera cyane, kuko namaze kubona ko ikibazo dufite mu gihugu cyacu si ubwoko. Ikibazo dufite ni agatsiko k'amabandi k'ibisambo gashaka kuyoboresha abantu igitugu, noneho kakagenda kiyaranja kakaducamo amacakubiri kugira ngo buri umwe kamutandukanye n'uwundi, tutazahura tugahuza ibitekerezo. Kuki mutabibona? Kuki mutabibona? Niba abacikacumu leta y'u Rwanda ibakunda ikaba yarashyizeho CNLG bamara iki usibye ibintu byo kubeshya? Abana b'abacikacumu biga muri za kaminuza, mugende i Butare, njye nakoze etude, mugende i Butare murebe, nibo barya mu maresitora mabi kubera ko batinza kuboherereza amafaranga y'ishuri, batinda kubishyurira kugira ngo babone uko babikopeshereza muri bya resitora bibi kandi ni ibyabo, babagurishirizaho bakabakiniraho bakabakorera ubufindu. Nibo bana babayeho nabi. Mugende ariko namwe mukore titi kubyo navuze, mugende namwe mukore titi. Niba naravuze ko twabayeho nabi batadukorera ibigomba kandi amafaranga yinjira y'inkunga n'ibiki byose, noneho nabivuge ko no ku nzibutso yinjiraga
mbibabwira nabwiye ngo findi kirutwa na sararuka. Kuba naravuze ngo bakoresha iturufu ya jenoside ngo kandi ngo bacuruza imibiri y'abacu, icyo nabeshye niki? Nde muntu utazi ufite ubwenge buzima utazi ko Abanyarwanda, leta y'u Rwanda, leta y'abagome ituyoboye icuruza imibiri y'abacu mu nzibutso? Ninde utabizi? Ejo bundi bwo ntabwo basohoye itangazo babwira Abanyarwanda, babwira abanyamahanga bati nubwo mutabasha kuza ariko mwohereza amafaranga kugira ngo turebe ukuntu inzibutso zasukurwa neza. Ibyo muzabibeshye abantu batabazi. Abanyu ko mubashyingura bakaruhuka, kuki imibiri y'abacu yo mutayishyinguye ngo iruhuke, inzibutso zigumeho, ahubwo izo nzibutso muzishyiramo ibikoresho bakoresheje batwicisha, baduhemukira? Abantu baze basura inzibutso bamenye ko muri izo nzibutso zibuka ko mu Rwanda habayeho jenoside, ari ahantu tugenda twese tukibukira tukanahajyana n'indabyo, ariko tutabona amagufwa y'abantu bacu, tutabona imibiri y'abantu bacu itondetse mu maetajeri nk'amasukari bacuruza. Ariko kuki ibyo bitababaza? Kuki mudahumuka amaso? Kuki mutabona? Mu Bayahudi ntabwo habaye jenoside, ntabwo bagenda bagasura inzibutso, ariko ntabwo bafata imibiri y'abantu ngo bayitondeke hariya. Bashyinguye abacu bakaruhuka, bakaruhuka, bakareka ibyo bashyira hari ibintu bya maonesho ngo abantu bagire ngo ubu ngubu mwebwe mbabazi. Hari umuntu ushobora kubyuka akavuga ati ngize agahinda nibutsa abanjye, reka mfate indabyo njyane ku banjye. Utese uti ibyo byose rero biratubaza. Nubwo mubona imitima y'abantu benshi icecetse, nubwo hari abo mukoresha bataramenya neza uko mukora, bakiri mu rujijo, ngewe urwo rujijo narusohotsemo, niyo mpamvu mwavuze ko mfobya. Urwo rujijo Karasira yarusohotsemo, niyo mpamvu mwavuze ko apfobya. Urwo rujijo Kizito yarusohotsemo, niyo mpamvu mwamwishe. Turabirambiwe rero, n'abandi bose. Ibyo bintu turabirambiwe. Ndagira ngo mbabwire ngo ari umucikacumu, ari umunyarwanda uwo ari we wese, muri njye ko kuba ari umuntu, ari umwana w'umunyarwanda afite amaraso y'Abanyarwanda, ntawe nshaka yuko akandamizwa, ntawe nshaka yuko ashyirwa inyuma, ntawe nshaka yuko agira uburenganzira buri inyuma y'abandi. Twese turinganire. Ikibazo cy'aba bantu ni ubugome bwabo bwo gushaka gucamo abantu kabiri, uyu n'uyu. Mukabura uko mubigenza mukadushishikariza guhunga. Njye ntabwo nzahunga, nababwiye nzagumana mpaka munyishe cyangwa mumfunze, nta kibazo. Naje njye mbavukamo, naje mbazi. Niba mbese akumwe ko mutashyira mu gaciro, niba bari babonye ko napfobeje, bajyaga kwirirwa bansebya kuri za social media bantuka, kuki batafashe ngo bamfunge? Ko icyo cyaba ari cyaha gihanirwa, ngo bamfate bamfunge njye mu rukiko mburane. Biriya bakoraga byari byo kunshekekesha. Nuko basanze mfite misiyo yanzanye, naje niteguye. Narabwiye ngo nari nzi inguni sani baratazaturukamo, nzi n'inguni Tobiya azaturukamo, ntawe ari kunkanga, kuko njyewe nyiri umurimo wa mumpaye akomeye kubarusha. Nkunda u Rwanda, nkunda Abanyarwanda. Narababwiye ngo nako namena amaraso yanjye, ariko nkunda Abanyarwanda. Sinzigerana na rimwe ntatira igihango cy'Abanyarwanda ngo mbahindukire. Ntabwo nzabikora. Nimushaka muzavuga ikintu, mushaka muzanamfungire muri za nzu zanyu zitabona mwiciramo. Ubu rero reka nikarume gato mbabwire noneho ukuri kwiza kose. Imitima yacu yarabuze. Murirwa mutwicira abantu ku munsi ku wundi, mugatondeka impfu mukatubeshya. Ariko reka mbabaze ko kumwabacikacumu muni, niba leta y'akagatsiko ibakunda ikabidukunda ko kuvuga iti nkunda abacikacumu, ahubwo CNLG nta n'ikimaze. Kiriya kigo ni gifunge, kive mu gihugu, ntacyo gikora. Ikigo kibeshya ngo cyaje kurengera abacikacumu kitabarengera. Abacu bajya hehe? Mumbwire koko mwese icyo mutazi ni kihe? Rwigara na Paul yapfuye ntabwo turuzi twese. Hari umunyarwanda n'umutaruzi? Ntiyishwe
ntiyasohowe na Mugisha uriya nanjye waruje kunsohora ejo bundi ngo banyice. Ariko kuki mudahumuka koko? Kuki mudahumuka? Rwigara na Paul yazize iki? Bamusenyeye inzu, bamukorera ibintu byafuna mbi byose, bamufungira imiryango babuyirenganya. Turi hehe? Kuki tutabona? Kuki tutajijuka? Makonene ari hehe? Ko ntibababaza umuntu bavuga ngo yaguye mu kigo yagize gute? Uriya mugore wanukaga Immaculée wa Transparency ntabwo yamukoreraga Immaculée. Makonene yagiye hehe? Nje sinukana nawe kuko sindisa rigoma narareswe. Sinukana nawe umuntu mukecuru ujya imbere ngo ushinzwe Transparency utazi n'ikintu ukora ahubwo utazi n'icyo ushinzwe ukajya kuri gutuka umwana ubyaye kuri za social media. Yagiye he Makonene ko yagukoreraga? Kwaguye mu Kivu wagize gute? Izi mfu za hato na hato turazirambiwe. Asiye Kabera agiye he? Ko murambi babwira Nyamata ari hehe? Ari hihi ndababaza mirimo ejo bundi wapfuye bakamutaburura ngo bagiye gukora ngo aka kucyo atayikoreye kuba ariho. Ntabwo bamusenye ejo bundi ku manywa y'hangu tureba umugore wasarira imbere yacu tureba n'abana be. Urumva icyo mutazi ni igiki koko? Rwabukamba yagiye hehe? Ngo Rwabukamba ngo ari yahuye ngo ibiki byose kwirashe yari yashonje ariko kugira ngo ende kwirasa mwamutortiye bakamusha. Umuntu arapfa akirasa amasasa abiri. Tuzageze koko umuntu apfa akirasa amasasa abiri mucyo ko mucyo yaranyereye aragwa ko nta wundi uranyerera ngo agwe. Icyo gipindi kirashaje ejo bundi muraduhekura burundu, muradusuzugura, muranadusomborotsa n'icyo Kizito Mihigo. Narababwiye ngo uwo munsi nahise nishaka imbaraga nidamangire umwica hazavuka undi. Ntabwo muzahora mucecekesha abantu cyangwa mubica. Hari igihe kizagera ibintu byanyu bikarangira kandi nge ntabwo muzananyica mbabwire. Mwishe benshi narababwiye ngo murye imyungu musiba amabamba yo ararura. Narababwiye niko mutumva. Baraki yatumye kuri Baramu aramubwira ngo genda mvumire ubwoko bw'Imana. Agiye aho kubuvuma atangira kubuhesha umugisha. Aramubwira ngo ubwo nabwitegereje usanga ari ubwoko butuye ukwabwo butajya bwivanga n'andi mahanga. Hari ubwoko butuye ukwabwo, njye no mbibabwire neza nitwa Mukuru Mbone. Narababwiye ngo nibikomera nzarasa. Ubu rero sasa narababwiye mwaranze ngiye kurasa murekure ubwoko bw'Imana, murekure abanyarwanda bagira amahoro, murekure abanyarwanda bigenge, murekure ubwoko bw'Imana. Ndabategeka murekure ubwoko bw'Imana, murekure ubwoko bw'Imana. Bamwe bajya kuganira nayo umva n'icyo nakigeraho. Murekure ubwoko bw'Imana, murekure. Abo mwishe barahagije, abo mwazimije ngo babuze irengero barahagije. Bahatari ari hehe? Yabuze irengero, abantu babuze irengero. Abantu hano niba bari gitana nabo baje ngo ubutaka burasama bukabumira abantu hano bajya hehe mu Rwanda? Bajya he? Iyo Transparency Rwanda funga Transparency nayo dukeneye mu Rwanda. Ikora iki ko nta munsi rimwe iratanga raporo ngo ivuga iti hari umuntu waburi birengero kandi biragaragara ko leta y'u Rwanda yabigize uruhare. Abamaze kuburi birengero bamariki bangariki muricara hariya mujye mu biro muhembwe amafaranga y'igihugu muyapfusha ubusa mumunga abana mu Rwanda gusa. Agahuru k'imbwa karahiye. Bibabwire agahuru k'imbwa karahiye ndibasubiremo ngo karahiye. Harageze iyi ni finale. Murekure ubwoko bw'Imana, murekure abanyarwanda bigenge. Turabirambiwe. Erega sinabacika cumu gusa bicwa nuko mutayibona ndetse ko nejo bundi hari uwo bishe ngo bakamukuramo ingoto. Ariko Mana yanjye aya maraso mwuzuyeho ku biganza byanyu araje abahinduke mu minota mike cyane. Mbabwiza ukuri sinabacuka cumu bonyine bica nuko namwe wenda muvuga ngo mwazanye nabo mutaye humuka amaso ngo murebe mugakomeza mushyigikiye agatsiko k'amafuti. Namwe barabica barabamara n'ukuri kw'Imana. Alexia Mupende yazize iki?
Alexander Mupende yazize iki? Umwana w'umukobwa azire gukundwa? Umwana w'umukobwa, umwana muto kuriya bamuvutse ubuzima bwe, ibintu byanyu biteseseme. Ibyo mushiki wa Rwigema yazize iki? Umuntu warwaniye igihugu, intwari y'u Rwanda, ariko icyo muhemba no kujya kwica mushiki we urupfu rudasobanutse, mugategeka n'abantu kutajya kumushyingura. Muri abagome b'indenga kamere, none na Jacques Musema kwere muramumize, muramurangije. Abantu banyu ariko bagwirwa n'ibiti bagira bate? Ariko mwahagaritse ubwicanyi, muhagarike noneho rero. Mwanze kubuhagarika ku neza, ariko ubu birarangiye, muhagarike ubwicanyi mu Rwanda. Turabihaze. Iyi ntabwo nanayita jenoside, sinanayita massacre, ni ikindi kintu ntazi. Mutwara abantu mujya kubafungira mu buzu butabona, mushyiraho iki byose, kwaba agacinya iki, mubakubita ibinyundo, mubagira gute? Abana b'u Rwanda amarira yabo yageze mu gihugu cy'ijuru, yanyeganyije ijuru. Uyu munsi ntabwo mugiye kurwana n'Abanyarwanda, mugiye kurwana n'Uwiteka Imana. Rero ndabategetse ngo murekure ubwoko bw'Imana bwigenge, kuko noneho birarangiye. Mwarakabije, mwararengereye ngo turenga imirongo itukura. Ahubwo iyo mirongo itukura ntazi ubwoko bwayo, nimwe muyirenga cyane, ubundi mukishingikiriza za seneje mutuzavuga wese tukamushinga gupfobya. Mwariya imyungu muzajya n'amabambara, ngo nuri igiti kiturirwa, kiriya giti cyururirwa, kiriya giti niba abandi batacyurira, ngenda cyurira nyine, nagira ngo mbereke ko nshoboye kucyurira. Nta giti kiturirwa n'Uwiteka, niwe mugabo ukomeye gusa kuruta abandi. Reka mbabwire n'ikindi rero. Noneho benshi numvishe batangira kumbaza ngo mbese ngo ko wavuze ngo igihugu ngo cy'u Rwanda ngo kimeze nk'intama zitagira umwungeri. Uko ni ukuri, niko ngiye kubasobanurira. Ndabizi ko benshi bafite amatsiko, narabivuze. Igihugu cy'u Rwanda kimeze nk'intama zitagira umwungeri. Reka mbasesengurire sasa. Usiko Abanyarwanda musetsa koko. Ubu iyo murebye mwebwe mubona iki gihugu kigira umuperezida, kigira umuyobozi. Mu bwenge bwanyu ntabwo bavuga umuntu yapfuye kera, yararangiye. Tuyobowe n'umurambo. Umva, turambiwe kuyoborwa n'umurambo wa Paul Kagame. Turabirambiwe. Twe turi bazima, nta murambo uyobora abantu bazima. Mwikorera umurambo wanyu mujye gushaka iyo mu muhamba, cyangwa se muwugira uko mushaka, ibyo ntibindeba, ntiwanyu. Ariko stop kutuyoboresha umurambo, muhagarike. Bwabo video muza nabo caka mu bantu ngo noneho turamubonye, ngo noneho haciye abaye kibona umwe. Muzigiye kishize, ngenda bizi neza. Numvishije hano umupadiri wabivuze, hari abandi bantu bagiye babivuga, ariko bari babivuze mbizi neza. Amakuru ngewe ndayafite, atari imbarirano, uko nayafashe ntimukuze, ariko ndayafite neza. Kabarebe iyaranje, urekura y'amabanga, ndakwinginze. Kandi ndakwinginze Generali Kabarebe, uri mu bantu barwaniye igihugu, washakaga kubohoza Abanyarwanda kugira ngo bagire amahoro. Generali Kabarebe, ndakwinginze, rekura y'amabanga. Uyu murambo muzawubika mugeze ryari? Uyu murambo muzawutuyoboresha mugeze ryari? Mwirwa mukoresha abantu b'ingaruzwa muheto nka ba Christophe Barore ngo tukoze ikiganiro. Turabirambiwe. Stop. Twayobowe n'umuperezida muzima, ariko umuzimu najye kuyobora abazimu, ntabwo umuzima ayobora abazimu. Turabirambiwe. General James Kabarebe, ngusubiriremo, ihangane. Wenda ubintwari rimwe mu buzima bwawe, ariko ubuhora abana b'u Rwanda, ugaragaza ukuri. Uza kubika ko umuntu yapfuye. Ese ibi bizageza ryari? Ingabo z'u Rwanda ntabwo ari James Kabarebe mbwira wenyine. Ingabo z'u Rwanda, bajenerali bandi bari munsi yanyu mwese, ntabwo nzamara akanyu sindi buyarondore mwese, ariko
mumenye ko muri ingabo z'u Rwanda z'igihugu, ntabwo muri ingabo zari za Kagame gusa, ntabwo muri ingabo za FPR. Mumenye gutandukanya ibintu. Muri ingabo z'igihugu cy'u Rwanda. Namwe niba mudashaka kuba ingabo z'u Rwanda, mugende mujye kuba ingabo z'iyo mirambo yanyu hirya. Ntabwo ibintu tubigumamo. Polisi y'igihugu, muhindure gahunda, muhindure polisi y'u Rwanda, igisirikare cy'u Rwanda, mureyajise, mugire ikintu mukora. Muri ingabo z'igihugu, mukorera igihugu, ntabwo mukorera umuntu ku giti cye. Mugire ikintu mukora, mushyira abanyarwanda mu mahoro. Mugire ikintu mukora, harageze ko mugira ikintu mukora, mushyira abanyarwanda mu mahoro. Twabirambiwe, ntabwo dushaka kubibamo, ntabwo twabibamo. Mugire ikintu mukora, bashinzwe imitekano aho muri mwese, mugire ikintu mukora. Umugore we yanze kubitangaza, abana be banze kubitangaza, hanyuma bizagenda bite? Tuzakomeza tuyoborwa n'umurambo n'ujye kuyobora abazimu. Nugende ujye kuyobora abazimu. Twebwe turi bazima, ntabwo tuyoborwa n'umurambo. Twamaganye leta y'incakura itera amacakubiri mu bantu kugira ngo ukundi bacemo kabiri kubw'inyungu zabo, kugira ngo tutabatahura. Njyewe naje ndi kuri misiyo. Abamedi n'abaperesi igihe cyabo kirarangiye. Mbibabwiza ukuri, igihe cyanyu kirarangiye. Mbibasubiriremo, igihe cyanyu kirarangiye. Mbagiriye inama rero, mukore ibintu mubishyire mu buryo neza. Ubundi reka mbabwiza ukuri ntababeshyi. Mwegure kuko ntabwo tugikeneye kumutuyobora. Noneho mbabwire, ntabwo dukeneye abayobozi babaringa, abayobozi b'inkoma amashyi, badafite ikintu bamariye igihugu. Abo ntabwo ari abayobozi. Ntacyo mutangaho, nta musaruro, abo ntabwo ari abayobozi. Reka mbabwize ukuri ntababeshyi. Igihugu turimo mwebwe mugikinamo Banyarwanda, ntabwo murakimenya. Iki gihugu ni igihugu cy'amabandi, ni igihugu kiyobowe n'amabandi n'abagome. Turi mu muriro, twicaye mu muriro. Ni uko Uwiteka dukingira ntidushire. Ariko twicaye mu muriro. Uwabaha neza mwese mukasobanukirwa ibintu by'aba bantu, ahubwo bishobotse twarara tunahunze. Ariko ntabwo tuzongera guhunga, ahubwo bo nibafata inzira bagende. Bafata umwanzuro wo kwisebereza kuri za social media kuko babona ndi kubazunga. Ibyo byose nari nkibivugira mu mafefe kubibaza aho nabikuye, bibaza icyamaze ubwoba. Bafata umwanzuro wo kunsesereza, bansesereza kuri za social media, babonye ntacyo bitwaye, ntacyo bingiye. Bafata umwanzuro wo kuza kungura. Mwarasaze ubwo. Bafata umwanzuro wo kuza kungura, agura idamange, batazi uwamutumye, batazi misiyo ndiho, mujya kungura jyewe. Muri abasazi, mwaguze benshi, njye sindi igicuruzwa. Mfite rekodi, ndayifite. Batumye umuntu witwa Bamporiki azi iwanjye iminsi 2, yaje kuwa 4 agaruka kuwa 6. Iyo minsi yose anyingingira kubonana nawe, narabyanze. Ngo leta y'u Rwanda turifuza iki? Idamange ngo uceceke. Nyungu nta yindi ni uguceceka. Ceceke, abanyarwanda bapotekere. Icyari cyo cyose n'iki wifuza ngo uceceke. Muzi ko nabashubije, narabwiye ntibiragatsindwa n'Uwiteka. Naboti bagiye kumutwarira uruzabibu, arangije aravuga ati biragatsindwa n'Uwiteka kugurisha gakondo yacu. Nanjye nabwiye ntibiragatsindwa n'Uwiteka gukinira ku maraso y'abana b'Abanyarwanda. Njye mfite misiyo
yo kubafasha. Nababwiye ko niba ngombwa no kubapfira nzabapfira ariko bakabona amahoro, kuko nahagurutse nza akaga kose uko kangana, nzi na plani z'abagome byose ndabizi. Ndababwira ntibiragatsindwa n'Uwiteka kugurisha abana b'Abanyarwanda ngo bagume mu bucakara, bagume mu buretwa. Nicare mu mamodoka meza mu mpaye, njye mu mazu meza mu mpaye, njye mu tuzi twiza mu ntibiragatsindwa n'Uwiteka. Atuzakeceka, nudaceceka bazakwica. Nuko kuntu mu Rwanda bakora ndabizi neza rwose. Atuzakeceka, nudaceceka bazakwica. Iyo na aferi izavugwa icyumweru kimwe bikaba birarangiye. Ntabwo ntinya gupfa, sintinya n'amapingu nabibabwiye. Dani Munyuza yaranshakaga ariko sinzi icyatumye atampamagara. Idamange bamubonye apfobya jenoside, aho kumufunga noneho bagiye kumugura. Niba nari mfite icyaha ko nabahaye adresse yanjye, kuki bataje ngo bamfate bamfunge bampanire icyaha? Kuki bahisemo kujya kunsebereza inyuma bakagaruka bakaza kungura rwihishwa? Njye sindi igicuruzwa. Bati maze utwemerera ujye kuri channel yawe ubwira abantu ko wari wibeshye. Agaruka aribeshye se na data aribeshya. Narababwiye ibyo njye sinabikora. Ubu rero tuvugana ahangaha bari barambujije kongera gusubira gutanga ikiganiro na kimwe. Niyo mpamvu ejo bundi nasanze cy'amasengesho niyoroheje kugira ngo babone ko nabumviye batanyica ntari nabagezaho ubu butumwa, kuko ntabwo ngiye babisha ubwenge, ntabwo babundusha rwose. Ntabwo mbwira ariko ntibabundusha, kuko iyo babundusha ntabwo bari gutinyuka kuza kumura. Ndabihorera gusa nababwiye ko ntashobora kwemera ibyo bambaye ibyo ari byo byose. Narababwiye data afite ibintu byose, data afite amafaranga nkeneye yose. Ntabwo nkeneye guhembwa na FPR, nkeneye guhembwa na data wo mu ijuru. Ariko mbereka ko ibiganiro nshobora kubihagarika, gusa mbasaba gutangaza icy'amasengesho. Ubwo nacyo nagitangaje nabisabye, mbikorana niyoroheje cyane. Nabonye ko mitamva kuri kamera kugira ngo ntaza no kugira kajinya bakabibona bakanyica. Ntari nasohora aya magambo ngo nyabashyira imbere nkagenda nanjye mukiri mu rujijo. Nashatse kugira ngo mbakure mu rujijo, nibanyica undi uzavuka, undi uzamera nkanjye agatinyuka akemera kwitangira Abanyarwanda, azabashe kumenya aho ahera, aho atangirira n'aho arangiriza. Ariko yewe intwaro mfite ubu ngubu ntabwo napfa ntayirashishije. Narababwiye ngo nibikomera nzarasa. Ubu rero mureke mbabwire Abanyarwanda, se mwari muzi ikindi kintu kimwe? Abayisiraheli mu buretwa bari bamerewe nabi cyane bikomeye, bari mu bubata, bamerewe nabi cyane bikomeye. Ariko Imana ireba Mose, isanga Mose niwe uzabafasha kuva mu buretwa barimo. Nagiye mvuga ibintu bicamo imigani, ariko hari abantu benshi babyumvishije, abashatse kubisesengura batabisamiye hejuru. Imana isanga Mose niwe uzabasha kubakura muri ubwo buretwa. Mose nta n'ikibazo yari afite, yari ibwami, ntabwo yari abanye nabo mu buretwa, ariko niwe wagombaga kubakura mu buretwa. Buriya rero reka mbabwire, iyo Mose aza kwanga kujya gukura Abayisiraheli mu buretwa kwa Farawo bakamugura, n'amagingo n'aya Abayisiraheli baba bakiri mu bubata, n'abuzukuruza babo kugeza ku bakomoka bakiba bagikora ubucakara mu kwa Farawo. Kandi iyo Mose aza kwemera guhaguruka, Abayisiraheli bakanga guhagurukana na Mose, bari kuzaguma mu bubata bw'iteka. Iyo Mose aza guhaguruka akemera kwitanga
Abayisirayeli bakagundira ububata bwabo bakanga guhagurukana na Mose n'amagingo nayo baba bakiri mu bucakara. Abwirwa benshi akumva bene yo, abashinzwe kubyumva babyumvishije. Njyewe niba mpagurutse nkeneye revolution y'u Rwanda, nkeneye ko abanyarwanda bashyira hamwe bakishima bagatuza batariho igitutu, batariho ikangishwa rya za jenoside n'ibiki byose, abanyarwanda bakanga guhagurukana nanjye imbere y'Imana ishobora byose. Ndaba nkarabye ku murimo Imana yampaye, basigumira mu bubata njye butari hagize mu ruhare. Icyakora iyo nza kwemera bakangura, nkemera nkajya kwicara mu biro yabo meza, nkemera nkajya neza, nkemera nkabaho neza nk'uko mbishaka, Uwiteka nanjye yari kunteza akaga, kuko ibyo yari kuba ntumye sibyo nari kuba nsohoje. Uyu munsi rero ndababwira ngo njye nshoboje umurimo Uwiteka yampaye. Niyo mpamvu nabasabye ngo dusengane iminsi 2 kugira ngo buri wese abashe kwitekerezaho, abashe kumva ububata ko bumurya. Buri wese yumve ko muri we akeneye revolution, asohoke mu gikonoshwa cy'ubwoba, asohoke mu gikonoshwa cy'ubwoba. Ndabasabye aho muryamye nimutekereze. Ntabwo mbifuriza nshuti zanjye kuzaba mu bubata bw'iteka, ntabwo mbifuriza kuzaba mu bubata bw'iteka. Ndabifuriza kugera i Kanani, mugasoroma imbuto zaho, mukanywa amata yaho, mukarya ubuki bwaho. Ntabwo mbifuriza kuguma mu bubata, ntabwo mbifuriza kuguma mu bubata. Ariko niba ari byo muhisemo ni akazi kanyu, ariko niba atari byo muhisemo nimuhaguruke dushyire Bibiliya yacu imbere. Njye niyo ntwaro mfite narabibabwiye, muhaguruke mwese uko mungana, dushyire Bibiliya yacu imbere. Wenda mugende mwirinda za ntera zabuda, dushyire Bibiliya yacu imbere. Abakoresha Bibiliya yera, abakoresha Bibiliya ntagatifu, abakoresha Korani, buri wese n'ukwemera kwe munyemerere. Duhaguruke dushyire Bibiliya yacu imbere, tugende twese paka ku rugwiro, dusohora umurambo, tube ko twamaganye kuyoborwa n'umurambo. Dushaka revolution nyayo, ureke iyo baduhaye ya pirate itubeshya. Duharanire kugira demokrasi. Ntawe mbwiye ngo afate imbunda, nta n'uwo mbwiye ngo afate icyuma, nta n'uwo mbwiye ngo afate umuhoro cyangwa ubuhiri. Ndababwiye ngo dufate izi Bibiliya, ibi bitabo by'Imana. Nukibura jyana igitabo cy'indirimbo, ariko buri wese ashaka akantu k'intwaro. Intwaro iyi ngiyi niyo mvuga, intwaro y'ijambo ry'Imana. Hanyuma tugende, baduhereze bahati wacu, baduhereze uwo muperezida dufite tumurebe, ariko umurambo we ntibagutwereke, ntabwo tuwushaka, kuko umurambo ni uwa kera wamaze kwangirika, ntabwo tuwushaka, wo ntabwo tuwushaka. Baduhereze uburenganzira tugomba nk'abanyarwanda mu izina rya Kristo, mu bushobozi mpabwa n'Uwiteka wantumye. Mpagurukije agatsiko ku ngoma, ndabahagurukije, ndabategetse ubu nonaha mwigure. Ndabategetse mwigure ku neza, mutazatuma hameneka amaraso y'abana b'Abanyarwanda. Ndabasubiriramo, ndabategetse mwegure. Ubwo ndarashe sasa, ndarashe, ndabategetse mwegure. Ndabibategetse n'ubwo nta nubwo mbibasabye
ndabibategetse mwegure mujye guhamba umurambo wanyu cyangwa mushaka wo mujyana muturekere igihugu cyacu cya gakondo yacu ntaho turi bujye abanyarwanda bararushye bakene bararushye bacuruzi imfubyi abapfakazi abantu bose bararindagiye muri iki gihugu mu ngeri zose muhaguruke rero muhaguruke kuri iyi tariki ya 16 muhaguruke twese paka mu rugwiro babanze baduhereze bahati bataramwica niba bataramwica niba baramwishe batwereke umurambo we muhaguruke batwemerere abacu babishe banicare bacirwa imanza kuko ntago babagarura ntibagarura Kristo ntibagarura abandi babyemere bihano ibyaha batwemerere ko bivuye mu kanwa kabo ku gihugu cyacu nta muperezida gifite kiyobowe n'umurambo batureke twitorera uwo dushaka muri demokarasi murabyumva neza mwagatsiko mwe nimutegura rero Uwiteka arashaganire namwe mbabwire mubikora ibyo ngibyo inzira zikigengwa nkabasaba abasirikare ingabo z'u Rwanda polisi y'igihugu kubahiriza umutekano wa buri muturage wese uri buhaguruke agiye guharanira revolution ye abo mu mujyi wa Kigali paka mu rugwiro naho duhurira ushobora kuhaguruka saa moya ushobora kuhaguruka saa 3 ariko paka mu rugwiro byibuza twese saa 3 tube turiyo nsubiremo ngo ngabo z'igihugu polisi musabwe kubahiriza umutekano w'abanyarwanda bagiye gushaka revolution yabo kuko muri ingabo z'abanyarwanda ntabwo muri ingabo z'agatsiko kamwe kabica abo mu ntara paka mu turere twana mugende mwitoramo ababayobora tujye duhaguruke duharanire demokarasi dufite tugomba kubona duharanire demokarasi tugomba kubona tudafite uyu mwanya duharanire ubumwe n'ubwiyunge bareke kudushuka baducamo kabiri duharanire uburenganzira bwacu abari mu mahanga nimwicare namwe nimwicare Uwiteka Imana izabibabaza buri muntu wese udakora uyu murimo bibabwire Uwiteka Imana izabimubaza izamugumisha mu buretwa bwe ku giti cye Morodekayi yabwiye Esiteri ngo icyatumye uza hano ibwami kwari ukugira ngo uzagire umumaro mu gihe gikwiriye ntabwo kwari ukugira ngo uzaze wicare udamarare bene wanyu bapfe bareba ngo kandi nutagira n'icyo ukora ubwoko bw'abayuda buzatabarwa ariko wowe n'inzu ya so muzarimbuka mbibabwire abanyarwanda bibasubiremo aho muri hose abishwe n'ubwoba munaniwe gusohoka mu gikonoshwa cy'ubwoba abari kuvuga ngo bari kumbehe umuntu wese utagira uruhare muri iyi revolution azabirebesha amaso ntabwo azabirya ntabwo bizabuza Uwiteka Imana gutabara ubwoko bwe mbibabwire ntabwo bizamubuza ariko warebereye akigira nk'ibindeba uwo ngo azabona ishyano nabi niyo mpamvu mbahagurutsa ari abari mu mujyi wa Kigali ari abari mu ntara ari abari mu mahanga igihugu cyose urimo buri wese ari yajise kuko ngiyewe narababwiye ngo amahoro babeshya nari nyafite nta n'umuntu n'umwe wangendagaho niyo mpamvu bamuzeho icyaha bakajya kumpimbira ibyo gupfobya jenoside mfite abana bane ndi umubyeyi simfite n'abandi banderera ndamutse mpfuye ko nemeye guhara ubuzima bwanjye nkemera guhara abana banjye ubuse ntabwo bantera kwasi ntabwo mubize ejo bundi ntibantwariraga umwana nibagira bati imodoka ntizirwa zikurosinga iwanjye kuki ndafite ubwoba mwebwe mwambireba mukabona ndikihebe se bitewe n'iki ko nta n'umuntu wanjye ufunze noneho mbibabwiye
ngo wenda mfite umujinya w'uko hari abantu banjye bafunze ngomba gufunguza. Nta kintu na kimwe cyari kuntera ubumekonta. Nagize ubumekonta kubera ibintu bibi bibera mu gihugu cyanjye. Ndashaka ko abanyarwanda bagira amahoro, ndashaka ko abanyarwanda bigenga, ndashaka kubagobotora mu ngo y'umwanzi yadushyizemo. Niba ari njye Uwiteka akoresheje, nimuhaguruke mushyigikire. Nimutashyigikira ntabwo Uwiteka azambara ku rubanza. Nimuguma mu bibazo byanyu, nimuguma mu bubata bwanyu, muzabugumamo. Njyewe niringiye Uwiteka Imana, kandi nzi ko nta muntu n'umwe ujya umutsinda. Niwe wanyohereje antuma ku Bamedi n'Abaperesi. Yabantumyemo kuko yari abazi. Nari mbazi cyane. Nimwihangane, mwikuremo ubugwari, mwikuremo ubwoba, mwikuremo iki kintu babashyizemo cyo kumva ngo nimushyize hamwe. Ntagire umuntu urebera umuntu mu bututsi, ntagire umuntu urebera umuntu mu buto. Mureyajise ingabo z'u Rwanda, mureyajise mudushyigikire. Polisi y'igihugu, mureyajise mudushyigikire. Niba mutabikoze, muzabona ishyano umuriro w'Uwiteka Imana baratwika ku manywa y'ihanga. Abazi ko bafite ibiganza bitariho amaraso, mureyajise muhaguruke mugire icyo mukora. Ubu ko namenye uwo ndi we, nkamenya ko ntari imiceri bagura, uyu munsi ejo undi azaza akavuga bakamugura, bizarangira bite? Oya, harageze ko ibyo bintu byose birangira. Turashaka revolution. Duhagurutse turwanira demokarasi. Ntabwo duhagurutse tumena ibintu, ntiduhagurutse twicana, ntiduhagurutse dukora ikindi. Twe twanze ko mu gihugu cyacu hazameneka andi maraso atewe n'agatsiko k'abagome bashaka inyungu zabo gusa. Murica bose, nta n'umwe mutinya. Njye ntabwo mfite ubwoba bwo gupfa. Narabibabwiye, ntabwo mbufite. Niyo mpamvu usaba abanyarwanda bose bashyigikira iyi guverinoma yararangiye. Iyi guverinoma yasenyutse. Nanayikuyeho, mbibabwire, nayikuyeho rwose nkoresheje intwaro. Iki kintu mubona gisigayeho si guverinoma, ni baringa. Guverinoma yamwihokera. Muhaguruke Uwiteka Imana dushyigikire, kuko ntabwo ari buze kubikora twicaye. Muhaguruka, ariko nawe nujya guhaguruka cyangwa ugiye kwinangira ubanza utekereze kuri Yvonne muto, utari umukecuru, utarwaye indwara runaka zagize chronique umubiri wanjye, utafite ikibazo runaka gituma nakiyahura, ufite abana napfa bakababara, ufite umuryango wari unkeneye. Umuryango wanjye wirirwa mu marira, ntibarya ntibanywa, agahinda karabishe. Birirwa babaza bati ibintu wishyizemo ni ibiki? Ariko sinshobora gutuza, ntabwo natuza. Abana b'Abanyarwanda barengana, nibanyihanganire nyine, nta kundi nari kubigenza. Narabababaje ndabizi, ariko ntabwo nari gutuza, kuko narababwiye nti ntabwo nyiri damange umuryango wanyu wenyine, ndi damange w'igihugu cyose. Narababwiye ndabizi nyine murankeneye, ariko igihugu kirankeneye, kandi hari umurimo data yantumye ukomeye cyane. Ntabwo nkiri uw'umuryango gusa, ndi uw'igihugu cyose. Kuki mudatekereza? Njyewe murabona mfite imyaka yo kwica, murabona nanze kurera abana banjye, si abana beza nari nkeneye kurera. Kuki mutumva? Kuki mudasohoka mu bikonoshwa by'ubwoba ko ntari n'umukobwa byibuza ngo muvuge muti yaragumu wagiye kwiyahura niko, cyangwa muti nanapfa ntawe uzababara? Kuki mudatekereza kwemera gufata ibintu byose nkabishyira ku ruhande? Nari mfite ayo mahoro bavuga, ariko ntabwo nari gutuza ngo njye ndyame sinzire mbona ubwoko bw'Uwiteka Imana burengana. Mumbabarire ndekeraho kuko ndumva maze gufatwa n'ikiniga, ariko inkoko niyo ngoma. Turagenda mu mutuzo saa moya, guhera na saa 12 bishobora haguruke, ariko munyemerere saa 3 duhurire ku rugwiro. Pankarite dutwara n'isi, abandi bahurire ku karere, abandi bareba ahandi haboroheye. Abanyarwanda bari mu mahanga, nimuramuka mujenjetse ntabwo muzarutahamo. Ndababwiza ukuri, nimujenjeke, nimwicare ngo murye mutuze, kuko mwe muri mu mahanga. Mufatanye natwe urugamba,
umunyarwanda uwo ari we wese wumva ko bitamureba uwo azabona ishyano, azaharebesha amaso ariko ntabwo azatura muri Kanani. Bibabwire neza, ntabwo ibintu babwira ntabwo mbabyivugisha. Uri bubibone wese akumva ko bitamureba, akumva ko ashaka ko bene wacu baguma mu buretwa nk'ubu, uwo azabirebesha amaso ariko ntabwo azigera aba mu gihugu cya Kanani, ntazigera asoroma imbuto zaho, ntazigera arya ubuki bwaho, ntazigera anywa amata yaho. Buri wese ahari na mu Rwanda niho n'udafite itike muzimuhe, ariko duhaguruke. Byibuze bashobora kuduha baha tugihari, ariko tuhave tubonye demokarasi. Murakoze cyane. Ubwo mbivuze agomba kuba ari ku itariki 16 karekare mu gitondo. Nari nibagiye kubabwira nkimara kuva kuri kamera, ngewe birashoboka ko bashobora guhita bisuka ahangaha bakantwara, ariko nibantwara ntimucogore. Buri karere buri gace kishakemo idamangi uri bubajya imbere. Nibantwara ntimucogore, mukomeze. Imana irabiri kumwe nawe, kandi nanjye ntabwo iri bube yandikuye. Murakoze. Reka ndekeraho, ntabwo nababwira ibintu byinshi, gusa mboneho no kubasezera kuko nibwo nshobora kuba ngaragaye kuri channel hano kuri social media, kuko ibyo barabinteguje neza yuko ntagomba kongera kuvuga, ngomba guceceka. Niba ntavuze, niba nongeye kuvuga igikurikiye hari ukunyica. Bashobora no kubikora mu nzira nziza, bakabona iyi video nsohoye bakababura noneho babonye ibyaha bakamfunga. Murabyumva, kugaruka ntago byashoboka, ariko ndabasezeye kandi ndabakunda cyane, kandi nditeguye. Ntimugire ikibazo, ntabwo bafite, nditeguye. Gereza nababwiye ngo ntintera ubwoba abana gato, kuko ibyo byose narabyiteguye. Ntintera ubwoba abana gatoya. Hari ufunga, hari n'umuri hejuru. Urupfu narwo ntirunteye ubwoba, ibyo ntarabirenze. Ntabwo naza hano kuvuga aya magambo, kandi mbasubiriremo nge sindi umunyapolitike, nta naho nzwi mu mateka y'u Rwanda. Singira ishyaka nenda gushinga cyangwa se mfite. Ntabwo ndi umuntu ugumura abaturage nk'uko babyise kugira ngo babone uko bampimbira, ahubwo ndi umuntu uharanira uburenganzira bw'abaturage. Murakoze rero cyane, murakarama. Ubwo ku Imana kandi baha umugisha, inabakomeze muri byose. Amen.